Janeiro. Nyiricyubahiro Musenyeri umwepiskopi wa diyoseze yacu ya Nyundo, mukaba na perezida wa komisiyo y'abepiskopi gatulika mu Rwanda ishinzwe iyogezabutumwa ku isi. Nyiricyubahiro Musenyeri Visendi Harorimana umushumba wa diyoseze ya Ruhengeri, banyakubahwa basenyeri, nyakubahwa visi meya ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, basaseridoti bihaye Imana, bashyitsi mwaturutse hirya no hino, Kristo Yesu akuzwe. Kuri uyu munsi mpuzamahanga w'iyogezabutumwa na yubire y'inzego nkuru za kiliziya zishinzwe iyogezabutumwa, turashimira Imana ko twakiriye inkuru nziza twazaniwe n'abamisiyoneri. Abo bogezabutumwa bitanze batizigama, bamwe bemera guhara amagara yabo kugira ngo inkuru nziza isakare hose. Baje batazi ururimi rwacu, umuco wacu, ariko igitangaje ni uko twumvikanye nabo, ndetse naho byabaga bigaragaye bakagerageza bigoranye, bakagerageza kwisanisha natwe kugira ngo batumenyeshe iyo nkuru nziza y'umukiro. Iyo vanjiri baje batuzaniye bayigaragarije mu bikorwa bitandukanye birimo nko kubaka amashuri, amavuriro, za kiliziya, amazu y'abihaye Imana n'ibindi. Iryo shyaka n'ubutwari bari bafite byatumye haboneka abapadiri n'abihaye Imana b'Abanyarwanda biyemeje kubakurikira. Reka mvuge ngo Padiri Ndiriva Munda Yohani wavukaga aha ku Nyundo. Amaparuwasi yarashinzwe n'amasatrari, kandi hose bakabona abarayiki babafasha muri uwo murimo wabo. Reka mvuge noneho ku Bukristu muri iki gihe. Ubu abakristu bo muri diyoseze yacu ya Nyundo twumvise neza ko kiliziya ari yacu, bityo duharanira kwiyubakira amaparuwasi na za satarari. Umubare w'amaparuwasi wariyongeye, ubu tugeze ku maparuwasi 28. Tubishimire Imana. Abapadiri n'abihaye Imana bavuka muri diyoseze yacu bariyongeye cyane, ndetse muri bo dufitemo n'abamisiyoneri bari kwamamaza ubutumwa hirya no hino ku isi. Dufite kandi n'umubare ushimishije abari kwitegura kuzaba sasaridoti no kwiyegurira Imana. Dufite kandi n'abakatejiste badufasha mu maparuwasi yose gutegura abandi amasakaramentu. Muri diyoseze ya Nyundo dufite imiryango ya gisoye gatulika yitabirwa ku rugero rushimishije, kandi by'umwihariko dufite umuryango w'abihaye Imana kavukire wavukiye muri diyoseze yacu ya Nyundo, aribo abahire ba nyina wa Jambo, abakobwa n'abahungu. Ibi byose ni bigaragaza ubukristu bugenda busurushaho gushinga imizi, kandi n'abakristu twumvishe ko turabogeza butumwa aho dutuye. Hari amatsinda y'abana mu miryango remezo, hari amahuriro y'abana abamaparuwasi yose, hari n'abashinzwe iyogeza butumwa ry'abana muri paruwasi no muri diyoseze. Abana bumvise ko bagomba gufashanya, ibyo bikagaragarira
mumashuri ahabana basura abandi bana bagwaye abagize ibyago no gufasha abage ababuze ibikoresho by'ishuri cyangwa se rimwe na rimwe n'ibindi bisabwa mu mashuri aheshi hari amakorali y'abana cyangwa polycatores ariko nanone nyirikibayiro musenyeri urugendo ruracyakomeje kugira ngo ivanjiri rusheho kwinjira mu muco wacu ngwidutsindire ubwoba ndetse n'ibindi byose bishobora kudutandukanya n'Imana ndetse n'abavandimwe munyemerere by'umwihariko dushimire ibikorwa bya papa kuko byaduteye inkunga mu mishinga ikurikira nyirikibayiro musenyeri batwubakiye amacumbi y'abapadiri muri paruwasi ya Kibingo batwubakira kiliziya ya paruwasi ya Nyange kuko yari hari yari yarasenywe muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe 1994 kubera abatutsi bari bayihungiyemo batuvugururiye icumbi ry'abapadiri muri paruwasi ya Mushubati bavugurura icumbi ry'abene bikira n'abahire ba nyina bajambo n'abakobwa bizuka rya Nyagasani bavuguriye icumbi ry'ababikira b'umubyeyi ugira inama nziza no kuvugurura igisenge cy'amashuri abanza ya Kayanza nanone bakomeje bavugurura ubujyamo bw'abaseminari n'igikoni cyo mu iseminari muri uyu munsi kandi turishimira ko n'uyu munsi kandi turishimira ko baza dutera inkunga yo kuzubaka inzu y'abapadiri bazaturamo muri paruwasi iri kwitegura kuzabona izuba ya Nyabirasi ndetse kandi bakazatufasha no mu yindi mishinga nko kubaka amacumbi y'abapadiri muri paruwasi ya Gatovu ibi byose nyirikibayiro musenyeri bikazaza byunganira imbaraga zacu Episkopi bacu natwe ngabarayiki nguko twamenye ko turabogeza butumwa mutwemerere tugira ibyo twiyemeza kubijyanye n'iyogeza butumwa abakristu ba diyoseze ya Nyundo twiyemeje kumenyekanisha ibikorwa bya papa n'intego zabyo ku buryo buri mukristu wese azabimenya binyuze mu muryango remezo tuzakomeza gufasha papa mu kwamamaza inguru nziza ku isi yose turushaho gutanga ifashanyo y'ibikorwa bya papa natwe ngabarayiki koko turabogeza butumwa twiyemeje kogeza inguru nziza duhereye iwacu mu rugo mu kazi dukora n'ahandi kiliziya yazadutuma mu buryo butandukanye twiyemeje gukomeza gufatanya n'abasaseridoti bacu mu bikorwa bitandukanye byo kwiyubakira kiliziya nyiricyubahiro musenyeri mwepiskopi wa diyoseze yacu ya Nyundo dukunda turangije tubashimira ubushishozi ubwitange urukundo imbuhwe ndetse n'ishyaka mutuyoborana ndetse n'abandi b'episkopi barabibonye babashinga iyi komisiyo kugira ngo muyirangaze imbere Musenyeri Vincent Harorimana umushumba wa diyoseze ya Ruhengeri ni umugabo wo kubihamya abakristu twese tubari inyuma ndacyo muzatuburana nyiricyubahiro musenyeri umwepiskopi wa diyoseze yacu ya Nyundo nyiricyubahiro musenyeri umushumba wa diyoseze ya Ruhengeri basasaridoti bihaye Imana bashyitsi bahire bakristu bavandimwe Imana ibarinde kandi bakomeze baragije umubyeyi Bikira Mariya wabwiwe ko azabyara umwana w'Imana aduhakirwe twese ku Mana murakoze
Ati nk'abarayiki natwe twumvise ko turi abogezabutumwa duhereye iwacu mu rugo.